ngo ni bande babafashe muri Kongo bafashwe na police none babafatiye muri Kongo nango babafatiye mu Rwanda ku butaka bwa Kongo aho babafatiye no mu Rwanda ishobora kuba amasaha ngahe kugira ngo ugere muri Kongo nango ashobora kuba imetre zingahe n'umupaka n'umupaka urebye mu kuhava ujyayo oya kuva mu Kongo kugeza mu Rwanda wa amasanga gutambuka umuntu yashobora gutembera amasanga nangwa iminsi zingahe na minsi rimwe ari nk'iminota nka 40 none aho babafatiye hari ico babatwaye babakubise nangwa abadukubise dongo mumeze neza nta kibazo pour ceux qui ne comprennent pas le Kinyarwanda le caporal Mukunda Bangezi dit ceci en résumé, je le cite, « Les autorités rwandaises nous ont dit que, la semaine passée, les bombes en provenance du Congo ont détruit des habitations et tué des personnes au Rwanda. Nos chefs nous ont alors confié la mission d'attaquer Rumangabo en RDC. Nous appartenons au 115e bataillon commandé par le major Capira. Nous avons été arrêtés, non pas au Rwanda, mais sur le sol congolais, par la population et la police. Nous sommes entrés au Congo depuis mercredi, le 25 mai 2022. Il faut 4 heures pour quitter le lieu de notre arrestation pour atteindre la frontière rwandaise. Depuis notre arrestation, nous sommes très bien traités par les FARDC. Comme on peut le constater, la République démocratique du Congo est effectivement agressée par le Rwanda. À ce sujet, personne ne peut plus s'en cacher. Pour ceux qui ont encore des doutes, les preuves sont là. Ces militaires rwandais ont été arrêtés sur le territoire. Radio umwe uyu munsi turi kwa kane tariki 17 z'ukwezi kwa 11 umwaka 2022 tukaba twinjiye muri studio turi kumwe na Gana Jack Barack. Jack Barack mwa mutwumva ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe musuhuze inshuti z'abanyarwanda ndetse tunasuhuze nabo bose bumva ikirimi cy'ikinyarwanda aho bari hose haba muri Congo haba Burundi haba Uganda haba Tanzania haba Kenya ndetse no hanze mugabane wa Afrika ko tubizi yuko ikinyarwanda cyamaze kuba international turabizi yuko abanyarwanda bari hose kandi badukurikirana murakoze bwana François ndabasuhuza kandi ndabasuhuza n'abari kutwumva bari kudukurikira kuri chaîne yanyu kandi nkasuhuza n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ari mu karere k'ibiyaga bigari byo muri Afrika ndetse n'abari mu mahanga iburaya no muri Amerika bose ndabasuhuza murakoze nanone kuba muduhaye umwanya kugira ngo tuganire banyarwanda kazi nkuko bisanzwe iki kiganiro mukora mwagitegeye kandi mugiye kugezwaho nanjye François mutuye mu ngo dufatanyije na ekipe tekinike ibidufasha kugira ngo gitambuke 5-5 tukaba twaje tuje muri studio dufite ingingo zigera kuri enye kandi nazo zifite hano ziri buze kugenda zihurira ni ya mbere turi buze kureba ikibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Congo aho turagaruka ku mirwano irimo kubera ikibumba aho iminsi ine yose ishize bigaragara ko RDF yarimo irwana hasi hejuru ishobora kugira ngo urebe ko yafata kibumba noneho bugariza umujyi wa Goma ariko bikaba byaragaragaye ko FARDC nabo basaze bagasizura bakavuga bati barababeshye burya ntabwo ari buno intambara ikaba imaze hafi iminsi ine yose aho bigaragara ko RDF n'umukazine wabo M23 bagize perte zikomeye cyane kuko nk'uko birimo kugaragara twabibonye ko hari amafamiye menshi mu kutubwira ko barimo kugenda burabana ku rugamba hariya
kibumba ikaba yarabaye kibumba mu byukuri bigaragara ko RDF yakandiyeho igakubitwa n'ibintu itigeze yitegura kuko tusanzwe tubizi duhereye uko Kagame yavugaga uko bakabari bavugaga uko ba riya ba general muganga babivugaga bari bazi ko ari ahantu bazinjira bigendera nk'abagiye gutaha ubukwe cyangwa se bagiye gusura inshuti zabo ariko kabona ko bahuye n'abasirikare bari determine kandi biteguye gutanga ikiguzi cya nyuma kugira ngo barinde ubusugire bwa Congo tukaba twarabibonye ko icyaje kutwereka ko intambara inakomeye nuko mu minsi ibiri ishize General Kazura ariwe chef ariwe chef de tamajor ndetse n'ushinzwe ingabo zo ku butaka ariwe Mubaraka Muganga General Mubaraka Muganga bose bageze mu karere k'imirwano nubwo byavuzwemo gakeya ariko bazamutse hariya hafi ya za cyumba kujya kureba uko urugamba rukomeye ari nacyo cyerekana ko RDF hari ahantu irimo kuhakubitira bakubititse kuko iyo bigizaho aba chef d'état major bombi bazamuka ari Kazura chef d'état major ingabo zose cyangwa se chef d'état major uriya ushinzwe ingabo zo ku butaka bose bakaba barazamutse kujya kureba uko bihagaze bigaragara ko bakubititse kandi urugamba rutarimo kuborohera byabatunguye cyangwa se bibagoye kuruta uko wabitekerezaga none nkaba nagira gutya nkabaza ngo Bwana Jack Barack urugamba rw'ikibumba ndabizi ko murukurikirana cyane minsi nirihiritse abakongomani FARDC bashinze mitrayeze trepied bazikubita ku butaka bazikubita ku ikoro baravuga bati RDF mwatujoze kuva kera ariko ubu ngubu rwose tugiye guhangana kandi kuko bimo birigaragaza usibye ko turimo kubona ko Kigali gumya yongeramo abandi basirikare benshi ari nicyo cyazamuye bakazura na ba Mubarak bigaragara ko urugamba rutoroshye kandi koko ino minsi ne n'injyana muntu kuko RDF irimo kubitwa ku buryo bugaragara cyane kandi perite imene nayo iragaragara cyane ibintu byigaragaza ko twabonye ko ni Kigali bashingura ariko abona abagize Imana n'abafite imiryango ikomeye abandi bo nta n'imiryango yabo ntimenye ibyari byo babasiga mwari amashyamba ya Congo niki mwatubwira kwino mirwano ikomeye imaze iminsi ine bigaragara ko FARDC umuvuno yafashe na strategi yafashe gukubita RDF yigize mu 23 birimo bikora nubwo ibihuha bigomeza kuza ngo kibumba bayifashe bagize gute ariko turabizi ko ari uburyo kudemorariza kugira ngo goma hazemo kawo ariko mu byuka ubona ko FARDC mu byukuri iri ku rugamba kandi nta cyahindutse mwabitubwira biki murakoze bwana François nkuko ubivuze intambara iracyakomeza muri karakarere na M23 iri mu kibumba kandi ni naho iri kurwanira na RDF nayo ikomeje ku supplying antuza ibi bikoresho M23 ikeneye kugira ngo ikomeze iri ntambara kandi urabije yuko nta kuntu ushobora gutandukanya M23 na RDF donc bose ni bamwe rero Kinshasa yiyemeje yuko igomba kurangiza iriya rebellion kandi ikayirangiza mu buryo bwa l'art de la guerre ubwo bishaka kuvuga ngo iki bishaka kuvuga yuko ntabwo Kinshasa ishaka kurwanira ku mupaka ishaka guha opportunité M23 nayo ikinjira hagati y'igihugu kugira ngo ariho babona aho babona ntuza terrain yo kurwanira rero kuba bavuga ko M23 iri kibumba ntabwo bivuga yuko ingabo za Congo ziri kunanirwa kurwana nuko strategy hari no kuba bahaye espace bashobora kuzaho bakarwaniraho kandi bagashobora kugira ngo ntibagire za kajori kuri frontiere urabona biriya bimaze kuba hari hagati ya Pologne na Ukraine urabona ko Nations Unies yabihagarikiye akaba habaye inama uyu munsi ya Nations Unies kujya barebe ikibombe cyaguye muri Pologne
kandi ziko Polonye ari igihugu kiri muri Union Européenne kikaba kandi kiri membre ya OTAN donc iyo ntuza rero ikaba ari pretexte yuko bashobora kurega Uburusi kubura kwataka un pays iri membre ya OTAN rero Congo nayo iri gukora uko ishoboye kugira ngo ntigire ntige muri situation nk'iyo bavuga ko ibisasu bari kurasa biri kugwa mu Rwanda bikica n'abaturage donc force armée congolaise yo iri gukora uko ishoboye kugira ngo ibisasu bafite kandi uziko bwana France bafite ubu ngubu bisasu bikomeye bakaba bafite n'ibikoresho bikomeye bishobora kurenga ibirometero n'ibirometero bikagwa hirya iriya mu Rwanda rero niyo mpamvu intambara iri kubera hagati y'igihugu wo kugira ngo ikomeze ibe iri kuri ku mupaka kandi icyo nakumenyesha nuko ingabo za Congo ziri kurwana kuri niveau vraiment ikenewe muri iki gihe ariko nibiba ngombwa ndumva RDC izongera intensité intuza yawe kuko nabo bategereje ibikoresho byabo biri mu nzira kugira ngo bashobore kurangiza akazi biyemeje gukora nk'abari kumbibona rero M23 iri ikibumba kandi nkuko duhora dukomeza tubivuga bari abana bari kuva mu Rwanda baza kurwanira hariya muri kara karere bamwe uzikwa benshi ahubwo bari bahazi ntabwo benshi barapfuye bu bari kuzana abandi bashyashya bari gutraininga vuba vuba kandi nkuko bivuze ari bamwe bari gupfa ntibashobore kuba imiryango yayo ntishobore kubabona ikibazo impamvu bari kurwanira iriya ntambara nawe ukabona nta rezo n'imwe yo gukomeza kurwana iriya ntambara byanze bikunze nuza RDF ntabwo izashobora gutsinda nuza FARDC kubera yuko volonté FARDC n'ingufu iri gushiramo kugira ngo irangize iriya rebellion ntabwo yoroshye ntabwo yoroshye kandi icyo nakubwira bwana François nuko kuva FPR ya Rwanda yatangira le 1er octobre n'ubu ngubu igiye kugaruka ku ntambara nyayo irwana n'abantu bari determine yari imaze imyaka myinshi irwana intambara ya corruption nkuko ubizi bwana François donc hari abofisiye bamwe ba FARDC no muri za gouvernement za FARDC babaga bari corrompu bakaba bari kuri payroll ya ntuza ya FPR ariko ubu ngubu bikaba byarakomeye kugira ngo bakomeze bagire abantu nk'abo ngako abenshi babaye neutralize yaba ari muri gouvernement cyangwa se muri arme donc intambara ubu ngubu iri kurwana hariya ni intambara iri nyayo itarimo ibintu by'amacenga cyangwa se kwerekana ko FPR ikomeye kurusha FARDC kuko hari cya ya complot yo kugira ngo ntuza yave areke FPR ifate ntuza ifate Goma nta nubwo byari bwa mbere bibaye mu ntambara zo muri Est kubera ko kera na none muri za je pense avant la prise ya ntuza ya cya Laurent Désiré Kabila hari bafushye bamwe na bamwe bagiye ba deserta za front bakareka FPR ikinjira ikakora ibyo ishaka ariko ubu ngubu ni ibintu bikomeye cyane kandi igihe ukuntu kigenda ni nako amayeri ya FPR abantu bagenda bayavumbura babona ukuntu FPR metode zayo ikoresha kugira ngo itsinde zira ntambara yatsindaga ariko nubwo twavuga ngo yarazitsindaga nta ntambara n'imwe FPR igeze itsinda kubera ko nta masezerano nta kor n'imwe n'intambara imwe bigeze barwana ngo basinye les accords de cessez le feu cyangwa se les parties bari kurwana nabo zemerewe ko zatsinzwe to kugeza n'ubu intambara imaze imyaka irenga 25 ku buryo niyo logique tukirimo tugikomeza bibuke ko na Musée Désiré Kabila yigeze kuzana iki kibazo cya agression cya Congo agisobanura akaba na son fils nawe yaraje agasanga hari ikibazo urumva cyagiye haba irantuza ya RCD Goma igihugu kikaba divisé en deux parties RCD Goma ifite un quart y'igihugu rero hakaba haje na Felix nawe agasanga icyo kibazo gihari urumva ko kugira ikibazo n'abaperezida batatu za regime eshatu zitandukanye ni ukuvuga ko ikibazo kiri guturuka ahandi
kandi iki kibazo kigomba kukemura akaba ariyo mpamvu rero Felix yafashe iyo ntuzo iyo decision yuko kira kibazo muri manda ye agomba absolutely kureba ukuntu yagikemura rero iriya ntambara ya Kibumba rero ikaba iri muri cadre ya defense gouvernement ya Congo yafashe kugira ngo idefende territoire yayo kandi ikaba idashaka kurwanira ku mupaka murakoze bwana François kuri mute murakoze bwana Jack Baraka nagira ngo rwose ukiraho hantu maze iminsi dukurikirana iriya ntambara ari kuva kuwa gatandatu ku cyumweru kuwa mbere no munsi wejo intambara yari ikomeye ubona ko RDF yashaka rwose kwigarurira Kibumba cyane cyane ko barangije kuza ku mupaka kabuhanga hariyaho nta gitangaje kirimo ahubwo bashaka kugira ngo bamanuke bagere kuri kaburimbo bavanemo hariya hose ubundi bakupe rugari na rumangabo uyu munsi mu masaha mbiri za hariya ubwo bariyabagabo muri RDF bari baje boheje n'umusada birundanyirije kuri ya musozi wa Nyundo ni hariya muri Kibumba tujuru hakaba none hakoreshejwemo na za helikopteri aho habaye imirwano ikomeye cyane rwose imirwano ikomeye cyane arimo n'imbunda zikomeye cyane aho noneho twarimo tubona ko bakubiswe hariya kuri ya musozi wa Nyundo ariko noneho bakaba basa n'abarwana bamanuka irugari kugira ngo baze kudeborda barebe ko bakebera kuri Nyiragongo wenda babe bagaruka kuri side ya za Kanyarucinya iki kintu cyo murakivuga gute ko RDF yabifite niki cyaba kirimo gutuma igumya kwihamba no kwinangira rwose ubona ko baziritse umutsi Kibumba no bwimo kubona ariko harimo uko bishoboka byose ngo barebe ko haba deborda mu buryo ba deborda kugira ngo barebe ko bateze icyugazo mu mujyi wa Goma iki kintu wakibona gute kandi ko twabonye ko Fides uyu munsi rwose bakoresheje intwaro zikomeye cyane kandi turimo kubona ko special forces zirimo gukora cyane cyane ko n'urucuro n'ahantu bita ikibanza naho imirwano no munsi rwose naho yari ihari aho special forces bigaragara ko imaze kwigarurira nka 60% naho imirwano ntabwo yoroshye ibikwereka ko mu by'ukuri ibihuha biriwe bivugwa na Kigali byumvikana ari uburyo kugira ngo bademoralize cyangwa basemetereri mu baturage baguma cyane cyane ku buryo intambara zirimo ibihuha nicyo kintu kibi cyane kidezoruganiza abaturage ugasanga habaye ibintu by'akaduruvayo ni iki mwatubwira iyihe mpamvu ubona RDF ishaka Kibumba hasi hejuru kugeza ubwo rwose binjiye ku ejo tuba twinjiye ku munsi wa gatanu w'urugamba bashaka Kibumba ariko Fides ibabwira ati barababeshye Kazura akaba yarazamutse icyari kimuzanye yaje kureba uko bimeze koko umunsi wa mbere barakubititse bihagije wa kabiri barakubititse bihagije ngira ngo Gamera abwiye ati Kazura zamuka ujye kureba uko bihagaze kubera iki abana barimo gukubitwa cyane bigeze hariya cyane cyane twabonye ko harimo n'abadogiteri cyangwa abakapiteni uriya nkujya mu kapiteni n'umudogiteri ari ibintu byinshi cyane turimo kubona bitambuka batarimo kuvuga ariko turabizi ko hari harimo kugwamo benshi cyane kuko mu minsi icumi ishize Fides irimo kuvuga ko ifite abasirikare ba RDF bagera kuri 250 bafatiwe ku rugamba kandi ngo harimo n'abaofisiye ibikwereka ko urugamba rutoroshye hariya mu by'ukuri kandi barimo barafatira ku bwinshi ni iki mwabitubwiraho ni iki ubona kirimo gutera Kagame na RDF yiwe bashaka Kibumba ku ngufu cyane cyane ko imishyikirano nayo iri hafi yegereje i Nairobi kandi na Uhuru Kenyatta akaba avuye hariya yanasuye ziriya mpunzi nabyo hari icyo bishatse kuvuga murakoze bwana François icyo FPR na M23 bashaka nuko kubera zira condition bababwiye zo kujya muri zira za negotiation nuko bashaka position cyangwa se za territoire zimwe bajyaho kugira ngo bakore leverage mu gihe cya za negotiation donc effort yose bari kwishyira kugira ngo bafate za territoire bakokipe zo territoire kandi zikaba permettre yuko bagiye muri za negotiation yuko bagira ntuza
bagira poids ariko guverinoma ya Congo kaba yari yemeje yuko idashobora kwemera yuko M23 iza kunegosha na guverinoma central ikiri muri za za position do niyo hari intambara ubu ngubu hari intambara ya positionnement M23 ishaka uvuga ko iri ko occupa territoire ubona n'ukuntu biri kwinanira yaba ari kera ubu ngubu baragize n'iriya muri Bukavu uka kera bari bafite n'abantu bageraga iriya bose goma bari kuba barayifashe deja ariko kubona ingorane bafite ubu ngubu zo kugira ngo bashobore imbe no kugira goma malgré puissance de feu bafite muri karakarere ikindi nanone bwana François nuko nkuko nabikomoje ho kare nuko u Rwanda rufite experience imyaka 30 muri za rebellion haziri Kagame c'est un rebelle mutancuro niko kazi ke nibyamenyereye gukora kandi nibyazahora akora donc ku ira acharnema bafite yo kuguma muri karakarere no kugira ngo bakomeze mission zabo zari bafite kwera ko urabizi iyo imbwa uyivanyemo igufa mu kanwa igera bigasara donc Kagame nawe niko bimeze zira za mine zose ziri hari muri karakarere kuba atagifiteho accès 100% kugira ngo satisfaze aba sponsors be donc agomba gushiramo imbaraga zose zigenewe kugira ngo yerekane ko ari kurwanira ntambara ka agomba kwitsinda ariko iby'ukuri nuko ira ntambara ntago azashobora kwitsinda kubera ko ntago ikiri ntambara yaba Yav ntabwo ikiri intambara yaba Joseph Kabila ntabwo ikiri intambara yaba ira ntambara yabaye intambara y'abaturage bo muri Congo ira ntambara yabaye y'abashaka kugira ngo amahoro agaruke muri karakarere ira ntambara yabaye abarengana abashaka justice muri karakarere donc icyo FPR M23 igomba kumenya nuko ntabwo iri kurwana na guverinoma ya Félix Tshisekedi gusa ariko iri kurwana na volonté y'abaturage ubu ngubu biyemeje yuko amahoro agomba kugaruka muri karakarere kandi bakaba bari identifier umwanzi w'amahoro muri karakarere rero M23/FPR inkotanyi nabo bari gushiramo imbaraga zose kugira ngo bashobore kurekipera za territoire cyangwa maintenance za territoire barimo kugira igihe n'ikigera cyo gukora za negotiation nabo bazaba bafite leverage uko mbibona rero iyo ntuza iyo intensité ya ntuza ya M23/FPR inkotanyi iri gukora hariya effort zose iri gukora hariya kugira ngo irwanire hariya za kibumba ihakomeze ihafate ariko guverinoma ya Congo nayo igukora uko ishoboye kugira ngo ntibagire situation nziza bahagume ariko uko bigaragara nuko igihe kizageraho M23/FPR inkotanyi bizageraho bigatsindwa iriya ntambara bakazemera yuko amahoro agaruka muri karakarere murakoze bwana François murakoze cyane biragaragara ko koko urugamba rwarakomeye cyane nkeka ko rwose n'aba sponsor cyangwa ba mafia za mafia zikorana na Kagame zabonye ko amazi atakiri ya yindi kugeza ubona ko n'ubundi akirimo akagambane akirimo ibintu byo gufatira Congo ibihano twumvishije ko hari nk'ibikoresho byabo birimo kubuzwa kugera ku karere k'imirwano kugeza mu gihugu cyabo bigaragara ko bavuze bati ibi ntibisanzwe noneho ba basirikare ba Congo ndabona bagiye kutubuza bagiye kubuza umukozi wacu agiye kumubuza umugati twabumvishije ko hari ijambo perezida mu nama barimo kwegera abaturage aho bashaka kugira ngo intambara bayimurire mu baturage abaturage arimo bagomba guhaguruka bakwibwekirika oniko rwose badahari ntacyo byahinduka iyo komite internationale yabagambaniye bo bagiye
bifata mu ntoki ubwo ni ukuvuga byaba kurwana ingume ku ngume iryinyo ku ryinyo kuko mu by'ukuri urebye imyaka abakongomani bamaze babangamiwe na leta ya Kigali ni imyaka myinshi cyane kugeza ubwo bapfushije abagera kuri miliyoni hagati ya miliyoni esheshatu n'umunani iriya jambo rya Felix wumvishije rishatse kuvuga iki cyane cyane ko yavuze ko bagiye kujya muri tolerance zero batazongera kwihanganira kubona aho umwanzi aturuka igihe cyose bazajya bamubona bazajya bamukubita kandi bakamukubita bihanukiriye ni iki mwabidusobanura mu busesenguzi bwawe ko bigaragara ko intambara noneho Felix ashaka kwishiftinga igahindura icyerekezo noneho ikavamo intambara yeruye noneho kandi ubona ko Kigali muri amanyanga yayo yo kurumigahuha bitagikunda rwose kubera yuko abarimo gupfira ku rugamba ni benshi kubisha biragoye mu Rwanda ibiriyo ni byinshi cyane abashobora kubikora nibo bakeya kuko abandi bo ntabwo bazi ibirimo kuhabera ni iki mwabitubwiraho kuri ririya jambo rya Felix twabonye bigaragara ko na Monisco bishoboka ko ishobora kuzirukanwa byanze bikunze kubera ko baragambaniwe bihagije ukabona ko noneho ashaka kugira ngo abaturage aribo bafata intambara mu ntoki yabo bagashyigikira FARDC kandi bigaragara ko birimo gutanga umusaruro Bwana François intambara zigira za fazi nyinshi ibyo Perezida Félix Tshisekedi yashatse gusobanura nuko intambara igiye gufata indi sura ubu bari kwitegura kureba ukuntu bashobora noneho gukoresha izindi tactique kugira ngo M23/FPR inkotanyi ishobore kumva yuko opsiyo yo gukomeza kurwana atari opsiyo nziza niyo mpamvu Perezida Felix ari kuvuga ko agiye kwaplika tolerance zero kubera ko mbere baravuga bati ngo reka twihangane turebe kuri twoperasiyo dutoya turebe nimba bashobora kumva yuko intambara atari necessary abantu bashobora kumvikana mu bundi buryo ariko biri kugaragara yuko nk'uko wabivuze wayibonye presence wa Mubarak hariya muri kara karere biri kugaragaza yuko FPR M23 ntabwo bari kumva message Kinshasa iri kubaha ko bo bari gukomeza kujya muri logique y'intambara yo gukoresha force rero niho guverinoma ya Kinshasa naho igeze ikavuga iti ubu ngubu tugiye gukora tolerance zero bikaba bivuga yuko tugiye kujya kuri indi nivo y'intambara tugiye kujya ku yindi rythme y'intambara akaba ari message yari arimo aratransmita yaba ari ku baturage yaba ari ku kuri guverinoma y'i Kigali kugira bamenye yuko ubu ngubu tolerance igiye kuba zero nk'uko maze kubivuga bwana François ni indi type de guerre navuga FARDC igiye kurwana kandi umenye yuko bamaze iminsi barekrita le nouveau militaire ubu ngubu bari kubatoza donc ntavuga yuko umwaka uzatangira turi kujya mu yindi ntuza mu yindi rythme yindi cadence ya zira ntambara ira ntambara iri hari mu karere avec la présence rero y'abakenyane présence militaire abakenyane n'abarundi rero kugira ngo igihe kigere bafate igihe uziko muri groupe abantu zaya forming ibiki byose za etapes zose bashobore gushyira hamwe kugira barebe nanone ukuntu bashobora kugarura umutekano hari muri karakarere rero ibyo bya tolerance zero byose bikaba ari inclus muri iyo processus igomba kuba implemente kandi ukabona yuko yaba abaturage bo muri kara karere n'abandi babaye recruit bavuze bati ngo
turi pre yo kugira ngo tuze turwane intambara. Nta kintu gisigaye ubu ngubu ni iyo ntuza iyo application iyo tolerance zero niyo ije kugira ngo niyo izaza ihindura isura iriya ntambara. Nuko nabisobanura bwana François murakoze. Murakoze cyane. Ngira ngo twongere turebe nubundi mu bijyanye na diplomasi. Hari inama irimo ibera muri Indonesia ya G20 yaho bakomeje abayobozi batandukanye bakomeje kugira inama Kagame ngo avanemo bariya basirikare biwe bita M23 aho Blinken Secretary d'Etat wa Amerika yongeye kusaba Kagame ko agomba kuva n'umuhungu be ndetse tukaba twabonye na Macron imbere y'abanyamakuru bamubaza bati ko wabonanye na Kagame inshuro zirenze ebyiri mu uyu munsi ni iki mwaganiriye Macron ati M23 igomba kuva aho iri atinya kuvuga RDF kuko yavuze ngo iva aho iri irahava ijya hehe no kuvuga gusubira aho yavuye ubona ko Macron ari ikibazo cyabaye nk'ikimubangamiramo ariko nawe akabavuga ati nta kundi bigende nasabye ruto kugira ngo abijyemo bajye kugara umutekano ariko bigaragara kose memu na Macron avuga ati RDF igomba gusohoka ibi bintu babibona gute ko bagumya gusaba Kagame kuvanamo abahungu biwe ariko ukabona ko ntazi ikintu yishingikirije ese n'ubwiyahuzi cyangwa hari izindi karita yishingikirije baraya bakaba bavugisha langage imwe ku ruhande rumwe bativanamo abahungu bawe ariko bagera inyuma ya kamera wenda bakavuga bati komezamo ubona ari iki uriya mugabo yishingikije wa Kigali niba atari ubwiyahuzi navuga nti afite ikintu kinishingikirije mwe murabona muyihenderwamo iyo murebye uburyo batarimo kumva barimo barakubitwa barimo baragira perte tubona kandi kubizigaragara rwose ariko ukabona ko bakomeje n'ubundi kwinjectamo abandi bana ubona ko basa nk'abavuga bati kama mbaya mbaya n'ubundi twarutangije tugomba kurukomeza Bwana François nuko yaba ari Macron n'abandi bose bamaze kumva yuko ntabwo FPR ishobora kurwana irantambara witsinde kandi le perte en vie humaine ni izaba ari nyinshi cyane kandi n'ikindi nanone nuko le perdant muri iriya ntambara izaba ari FPR M23 n'abasponsor bayo kubera ko biba ari byiza iyo abantu bumvikanye bakareba ukuntu bashobora kugabana ibyo bafite kureba ukuntu bashobora gusharinga ibyo bafite ku yabyo iri hasi cyane kurusha iyo ibiri kuba ubu ngubu bijyanye n'intambara urabona ko Kagame ya muri za G20 hari abandi ba perezida bo muri Afrika batajyayo ntabwo babona kibaza gahukanga na kuriya mu perezida uhora uri mu ntambara uguteza imvururu mu karere kubona ko ari invite rero niyo mpamvu abantu nka ba Macron ntabwo we c'est un politicien langage ya koresha ni bi politique ariko hakenewe ibikorwa hakenewe des actions hakeneye de gukundana bakavuga bati ngo no nkabuno bati ntabwo u Rwanda rwemereye nanone kugura intwaro decision yafatwa ishobora gukemura ibi bibazo nayo irimo ni ukora lyamba rwose desarme ngaho nagira ngo unahakomoze nyamuna naho komoze kuko twabonye umwe mu ministri ba Congo ndakeka ari rutunura avuga ko ibikoresho bya FARDC baguze hanze bagize ikibazo cyo kubigeza muri Congo nkaba navuga nti bishoboka gute ko intumwa yoni iri kinshi yavuze ko Congo nta kibazo ifite ntambara gifite ariko bajya kugura ibikoresho
igihe cyo kubyikorera bigeze mu nzira bati ntitwiteranya nawe ne iki kibazo urakibona gute ese kizarangira gute hari izindi marisha ubona se Kongo izakoresha kugira ngo igumye kubona ibikoresho kuko bigaragara ko babonye ko FARDC ihagaze neza ku rugamba birimo kongemo kuburizamo imigambi yabariya ba mafia ba sponsor ba RDF na Kagame ukabona ko bari bamenyeye kufatira Kongo mu maboko inyuma ubundi bakavuga bati ngaho tera urabibona gute iki kibazo cyo mu buryo bwa diplomasi bizarangira gute ko cyane cyane ko twabonye ko bari batangiye gushinja Putine ngo yabugurishije intwaro Putin ati intwaro twabahaye nizo niza izaguzwe na Mumbutu kera nitwaza deliveringa ati nubundi ati hari n'izindi ndege ebyiri za Sukhoi zisigaye na kajugujugu zirindwi ati ubwo nazo bazazibona ntabwo ari izo baguze ubu ngubu nizo Mumbutu yaravuze yaraguze nitwaza deliveringa kandi kuko bikunze kubaho no mu gihe cya Habyarimana hari intwaro zitigeze batigeze baderivaringa kubera yuko hahise hatangira ariya mahano bagafatirwa mbarigo ubundi bagahita bazigumana iki kibazo urakibona gute fayi zizagitambukamo gute Kongo izagitambukamo gute ese hari alternative yindi bashobora gukoresha kugira ngo bagumye kubona ibikoresho kuko byabibabaje cyane ukomeje kubona fayi ifatiye amaboko inyuma mu gihe tuba tubizi ko Kagame yagumye kubona intwaro kandi ukabona ko fayi yari ihagaze neza mu kibuga rwose barimo bakosora bariya abahungu babampatse ibihugu kuko tuzavuga Kagame n'umukozi wa bampatse ibihugu na RDF yiwe yahindutse abakomisiyoneri baba ari abazungu bafasha kugira ngo babone uko banyunyuza umutungo wa Kongo iki kibazo ngira ngo nacyo gitwariremo numvuga ariho ugeze Bwana François ibiri kuba muri Kongo c'est un complot ni complot ku buryo bakoze uko bashoboye kugira ngo Kongo ntishobore kugira ubushobozi bwo kwidefanda. Kongo ntishobore kugira ubushobozi bwo kwidefanda kandi za minere zigakomeza zisohoka mu gihugu nta control nimwe. U Rwanda rukaba ari rwo passage obligé izo za minere nk'uko bo babidefinishije. Guverinoma y'u Rwanda ikaba yarabaye formé muri optique yo kugira ngo bajye bakora izo za trafike donc ni conspiration yo niveau yo hejuru cyane ariko nk'uko tubizi bwana François iyo ufite raison Imana iguha ubushobozi hari igihe bitinda ariko bigeraho bikageraho Kongo izagera igere ubwo bushobozi bwo kurangiza iriya ntambara Kongo izagera aho igere ibikoresho bikenewe kugira ngo amahoro agaruke muri kara karere rero yaba hari ambargo hataba hari ambargo amahoro akenewe kugaruka muri kara karere kandi ibikoresho byose bikenewe kugira ngo amahoro azagaruke muri kara karere bizakoreshwa yaba ari mu rwego rw'abasirikare rwa diplomasi cyangwa se rw'abasivili ubushobozi bazabugira kugira ngo amahoro agaruke kuko niyo volonté abaturage bafite muri kara karere bigeraho n'abakozi z'ambarwo nabo bagera bakumva ko hari ibibazo reka ngubwire example ya Ukraine iyo utari kurambarwa ariko urabona ko intwaro zose bari kuziha zimwe zitari kugaragara batari kubona aho ziri kujya nta inventaire izo ntwaro donc mu myaka iri kuza na none tuzumva na none ngo izo ntwaro ziri mu maboko z'abateroristi cyangwa se abantu nk'ibyo ngibyo wibuke ko après l'effondrement ya URSS Ukraine niyo yari yabaye premier fournisseur y'intwaro za mbere nyinshi zabaye muri Afurika donc yego ni ikibazo gikomeye kuri Kongo irambarwa bafite nubwo communauté internationale itabigaragaza officiellement ariko ni kameme handicap kuri gouvernement ya Kongo muri iriya ntambara nk'uko nabivuze byanze bikunze yaba ariyo ambarwa upa imana izi akarengane Kongo
irimo kandi tukaba dufite espoir yuko ibikoresho bizaboneka kugira ngo amahoro agaruke muri kara karere. Donc nkumva ruko nabisobanura urabona ko n'u Rwanda rufite ibyo bikoresho byose kandi urumva urabona ukuntu biri kubananira kugira ngo bagere ku cyo bashaka malgré ibikoresho bafite imfashanyo bafite n'iyo ntuza acharnement bafite kugira ngo bakontrole hariya donc ntabwo ari ibintu byoroshye ariko Congo izakomeza yirwaneho kandi dufite confident yuko ibikoresho bizaboneka gukora bivuze bya diplomasi cyangwa bya gisirikare cyangwa se bya sivili nuko mbibona Bwana François murakoze Murakoze cyane ngira ngo rwose n'igihe twatwihaye dusa naho turimo kugenda dusatira umusozo nagira ngo nk'uko tuvuga tuti intambara cyangwa umutekano mu burasirazuba bwa Congo ni ikintu kizafata igihe kirekire aho navuga nti mwafata ijambo rwose umwanya mushaka mukaba mwasoza mugira ubutumwa bwihariye mugenera bariya bantu mu gatsiko mugenera abanyarwanda nabo ndetse n'abakongomani kuko nabo turabizi ko batwumva aho bari n'ubwo bari mu ntambara za Kanyarucinya bose bumva radio yacu turabizi mu butumwa mwagenera abo bantu batatu muri makeya. Merci, murakoze Bwana François. Icyo nababwira ni uko yego tuzi ukuntu intambara zitangira ariko ntabwo tuzi ukuntu zirangira ariko tuzi ko zirangira. Njyewe example mpora mfata ni nk'igihugu nka Angola kuko icyo ni cyo nzi kandi mfitemo experience. Intambara yageze irarangira baravuga bati reka twumvikane no kujya dukomeze twicana dushyira intwaro hasi turebe ukuntu twese twakubaka igihugu Bwana François nimba hari abanyarwanda banyumva tuto ari mu gisirikare n'abashaka kukijyamo ndababwira yuko bari kurwanira ubusa kurwanira ubusa ahubwo biri gukomplika situation yaba ari abanyarwanda bo mu Rwanda n'abanyarwanda bo muri Congo investissement yagombye kubaho cyangwa effort bagomba gushyira mu bungubu n'ubwumvikane nyo kugira ngo barebe ukuntu amahoro ashobora kugaruka muri kara karere abantu bakicara bakaganira bakareba ukuntu bashobora kugabana duke bafite ariko iriya logike ya Paul Kagame yo kuvuga ngo kiriya kibazo njyewe kubera ko batampaye inyama uyu munsi njye ndafata ikibando ngo nkubite wi uzakomeza ari byo ukora ariko undi munsi nabo bazafata ikibando bazakigukubita aba ni abanyarwanda bari gupfa ari benshi pour rien rien hari ubundi buryo umuntu ashobora kurezova kiriya kibazo kujya kurwana muri Congo ntibazagira ngo bari kudefanda ubwoko ngo bari kudefanda intere z'u Rwanda bari kude no ibyo bintu ni bongo kabisa ahubwo bafashe ubutegetsi buriho kugira ngo bagarure amahoro n'umutekano muri kara karere babyumve babyumve intambara muri Congo izamara abantu benshi kandi bazagira aho bayihorere hapfuye abantu benshi urumva ko ntacyo bimaze vaut mieux déjà maintenant gufata izo za mesure kujya muri iyo nzira ya pacification ya dialogue aho kugira ngo abana bashobora kugira ubundi buzima bashobora gukora ibindi bintu
nimba u Rwanda rutabakeneye Afurika irabakeneye nimba Afurika itabakeneye amahanga arabakeneye ntibakomeze kujya mu bintu bari kurwanira ibintu batazi nguwo Paul aba yagiye muri G20 akagenda akarara mu hoteli meza akaba yafashe indege akaba yagarutse ari mu rugura yiryamiye yituriye aho ngaho ngo mwebwe muri zabo kibumba ngo muri za ntuza rucuro ngo muri hehe muri kurwanira ibiri mutazi rero bana banye bana aba jeune urubyiruko rw'u Rwanda kugira ubwenge ku gihe mwumve yuko mushobora kugera ubundi buzima bwiza mukabana n'abaturanyi neza mukumvikana kandi ukarya duke twiza tw'amahoro murakoze bwana François murakoze cyane bwana Jack Baraka nkaba navuga nti rwose nanjye mu izina rya radio umwereka rwose mushimire nanjye navuga nti abanyarwanda bagombye kumenya ko nkuko twabivuze amezi kwa gatatu intambara twagomeje kugenda tubabwira uko yagenda gitegurwa n'uko yagenda gishyirwa mu bikorwa babitangiye taratangira imana gutangira uko bigenda bihindaguruka twagiye tugezaho abanyarwanda ariko ukabona ko rwose abanyarwanda basa naho sinzi bafite ikinya nta n'umwe uvuga ntabwo bamagana ibi bintu ariko tukaba tuzi yuko uko bizagenda kose uteye ikibi byanze kunze kimugarukira niko bajya bavuga ngo inkoni ikubise mukebe uyirenze urugo tukaba twavuga ngo ibi byose tuzi neza ko bitazahora bimeze gutya kandi bigaragara ko nkeka ko na Fides nayo irimo kugaragaza ko yiteguye kuzitwara kigabo mu situation barimo ariko tukaba tubizi neza ko uko bizagenda kose amuhezo y'inzira ni mu nzu kandi abanyarwanda batarimo kubona ko ikibi barimo basatira cyangwa mu bikurura ikibi cyane cyane ko aribo bafiteje ibibazo byose ariko ukabona ko abanyarwanda basa nk'aho bigira abantu b'indeba cyangwa se bayibona ariko se bakaba bafatiye iyo nkoni y'icyuma turabizi mu gihugu cy'u Rwanda nta muntu uvuga ariko ibi byose twavuga ngo ibigwari ni bariya abajenerali binjiye mu ntambara zitareba abanyarwanda bariya bakoloneli binjiye mu ntambara zitareba abanyarwanda bariya abofisiye bose binjiye mu ntambara n'abapolitisiye baba abadepite baba abasenateri bose birirwa ko mu mashyi binjiye mu ntambara kandi ukabona ko noneho igihe cyo kwishyura gishobora kuba kiri hafi kuko ntekereza ko iki gikombe bakomeje gusukiramo cyangwa kugereramo Congo bashobora gushiduka ayo barimo kukinyweramo kandi nkaba nakeka ko birimo birura bitaba byiza cyane kuri bo ariko nkaba mvuga ngo ibi byose kumwe wajya avuga ngo biringire imwe mu nzu bwake gutamaza twabwiye abanyarwanda ngo bitonde kubera yuko ikibi kiri inyuma cyangwa se ikiri inyuma gihanda kubera ko turimo kubona ko hari uburyo burimo kugenda bihindukamo kandi iminsi iri imbere tubwiye abanyarwanda ngo bitegure mu bwaba mu buryo bw'umubiri cyangwa mu buryo bw'imyemerere kubera yuko igihe bahe mu gihugu cya Congo ni kirekire cyane kandi ukabona ko abakongomani bavuga bati this time natwe uko bizagenda kose hazabaho kwihorera mu buryo bwa gisirikare ibyo tuba tuvuga ukurebye uburyo barimo gukubitamo RDF ntabwo busanzwe ntabwo bigize babigira kuva mbere ukabona ko mu by'ukuri abakongomani basobanukiwe bakamenya umwanzi bahanganye bakamenya ko Paul Kagame na RDF yiwe ari ibikoresho bya bampatse ibihugu bishobora kugira ngo ziriya mafia zinyunyuze imitungo y'abanyafurika bakomeze kwiba umutungo wa Congo hakaba hari n'ikimwaro gikomeye cyane kubona umuntu w'umunyafurika ari wowe urimo gukoreshwa mu kujya kwiba cyangwa kwicisha abakongomani ariko ibyo bikavuga ngo Kagame ntabwo yakoze cyane kurusha Mobutu igihe cyarageze baramurekuza Kagame ntabwo yakoze cyane kurusha Saddam Hussein igihe cyarageze baramurekuza Kagame ntabwo yakoze kurusha umuntu bita Savimbi igihe cyarageze baramurekuza tukaba twavuga ngo ibi ngibi turimo tubona ni intangiriro y'iherezo ry'ubutegetsi bwa Kagame kandi bizarangirira nabi kubera ko bigaragara ko ashaka koreka akarere mu ntambara ikomeye kandi izahitana benshi ariko bukaba tubona ko mu by'ukuri umunyarwanda ari we muntu uzaha renganira cyane kubera ko kari agatsiko ko kabafasheho ingwate bakaba bakoreshwa nk'abacancuro mu nyungu za ba mafia n'abampatsi b'igihugu kugira ngo bagomeje kwinyunyuriza imitungo ya Congo na za Mozambique na za Centrafrica bakaba baragize imana bakabona tipo
wongeye kuvukira mu Rwanda nkuko musanzwe muzi tipo nyamara mwirabura wo muri Zanzibar wafashije abarabu kugurisha birabura mu bucakara yavanyemo amafaranga menshi cyane abumiliyarderi ariko yapfuye ari umukene kubera ko igihe cyageze ubutabera bukaba ibyo yaratunze byose bigafatirwa ibyo nyo tubwiye nawe mu gatsiko ngo ibi byose baruhiye muri Congo igihe kizagira kandi bizafatirwa kandi uzasanga haramenetse amaraso y'abanyarwanda ku busa mu by'ukuri bitari ngombwa aho navuga ngo banyarwanda nyarwandakazi mwitandukanye n'ikibi kandi mwamagana ikibi kubera yuko ejo cyangwa ejo bundi nibitugeraho buri munyarwanda wese hari ikiguzi azishyura kandi nkeka ko bitari kera kuko intambara tubona ko irimo kugenda ihindura isura buri munsi umunsi ku munsi isaha ku isaha umunota ku munota kandi bikaba bigaragara ko birimo bihinduka aho byerekeza hagaragara cyane kandi bikaba bishobora kuzaba bibi cyane ku gihugu cy'u Rwanda kandi aricyo cyateje izi ntambara zose zitari ngombwa cyane cyane ko abaturanyi bo nta kintu babimye ntacyo babimye mu by'ukuri uretse umugabo uri aho ngaho we wahisemo kuba umucakara agahitamo kuba umukozi wa mpatsi ibihugu kugira ngo barusheho kugumya kuvoma umutungo wa Congo yumvikana nabo n'imiryango yabo babyungukiramo ariko umwana wa rubanda we ugwa kuri ziriya ntambara imiryango ye nta kintu baba haturabizi baguye muri za Congo nige n'imiryango yabo itamenye iyo bagiye kuko bavuga ngo bari mu butumwa za Darfur nyamara barangije gupfira hariya za cyumba bakabahamba mu mashyamba hariya none rero banyarwanda banyarwandakazi ibiganiro byaraby'umwe n'akadashira reka duhagarikire hano naho ubutaha nongere nshimire Jack Baraka mu ijwi rya mu izina rya radiyo y'ubumwe abari by'agaciro kuba twamugize uyu munsi murakoze cyane naho ubutaha.